Ibyo uvuze ndabyumvishije, ariko njyewe igitekerezo cyanjye ni kimwe. Niba iyo baby shower izoba ikaba, ikintu ngusabye, ndagira umuntu uzifotoreza kuri mayina, kuko mu by'umwana wa mama yanze nibyo. Oya, twe turagenda dukoranye ayo mafaranga yacu n'izo tuzogura n'iyo myambaro. Mubigure muze mugure ibyo bijumba, babiterere mu mavuta, mubirye, munywe n'iyo fanta, mushireho na kirida aho ngaho, mugume munyuze mu menyo, nuko nimumara mutaha. Ese maye? Yeee. Uracari ko sahani? Ni maye nawe. Noneho wabonye ukuntu aho baby shower ya Madagarena yari imeze yewe. Madagarena? Madagarena yarayikoze. Madagarena yakoze baby shower. Mayi, wowe n'ibintu bamujaniye. Aho. Bamujaniye za pampasi, Aho. ifaranga, amahuzu y'umwana. Ariko mayi, wacu tugakora baby shower. Yewe, nta Madagarena ntayambe bamenye umushasha nyuma ya saa sita igaharibisha amasahani. Aho. Niko mayi. Ye. Niki. Niki. Baby shower. Niki. Niki ko rukugereye. Baby shower, uzi Madagarena, uzi baby shower bamukoreye. Madagarena. Madagarena ko yari yabuze ifaranga. Madagarena yabuze ifaranga, twebwe turazifite. Inya zirahari. Nta faranga dufite. Ugume hamwe zirahari. Ni jewe hakubwira. Tasoni. Uko umwana w'amama azora ruhamera umwingo hejuru yo kuvuga ikintu kimwe. Nicyo cyatumye usama. Ubimenye cyangwa ureke kubimenya nje. Ntayo. Ntayo abandi bamfashe tugikora. Ntayo. Ntayo. Ariko n'inkuru n'umubaza ngo umugore w'imyaka 45 ngo korakorerwa baby shower. None se baby shower igira imyaka? Uko iyo nda ntiri mu kugutera. Baby shower ga nukuhagira umwana. Kurabyarana n'abakwe ngo urakora baby shower. Na minembwe bamukorere baby shower, nawe bagukorere baby shower. Mbwira utundi turimo duhari siga ntugukoreye nje mu makutano y'abagore, ndore aratangira mu kandi kanya 7 gutya arabatangira. Karibu karibu. Karibu kwa matakayuru. Karibu. Nabushisha. Nabushinda. Ndore none iyo ntaza ninda bari gukoropa, ninda bari gukora. Niwe nari nkeneye ndagende wawe ndakubura. Warunkeneye. Oya yurambonye. Ndakubonye. Ni karibu nabushinda. Tukibasha guhaguruka. Ndananiwe. Urananiwe. Ndananiwe. Ndananiwe. Niko nabushi. Namaye nago kuna baje bakumfasha. Yabaje kugufasha. Baje kumfasha. Uriya nanje muri uwo mukutano w'abagore. Aho. Ndavuga ati reka nce hariya kwa Nyakenca Samureri. Nari mukeneye. Wari umukeneye. Warunkeneye. Ati uko nyine yazinduka agenda. Noneho ga nsigaye mba hano kubera mayina. Mayina ga. Ndore. Ntakicishaga. Ntacyo nkibasha. Yewe. Yewe. Niko wikorera amagi. Umaze kugadega. Mubyutse neza n'abana nabyo. Tuzutse neza tubonye dukingura. Yewe. Turakomeye nawe urakomeye. Ariko warabuze nabushi. Narabuze yarabuze. Nagumye kugira kwashuguri. N'uyu mushasha, uyu mushasha kuja mu bitaramo dushuguri. None ubere no hanze se. Yewe naje ndaho. Yarakize neza. Yarakize ryari yarasobanura. Yarasobanura hari ubupfukama. Naje ngo ndabona yegereje gupfukama. Umaze gusobanura inda. Uri bukumva se umeze gute? Sinkiryama. Ya misonga, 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 misonga. Ese inda itagira hifata. Urebe mayina wa mubanando tori nando tori abanando tori ahasamiye ntiyasubira ngo abyibuhe. Yarananiwe nyakitiza naguma gufashe nyine nandi uzamufasha ndamureka no munsi gazo. Oya no munsi azobyara nzoja kukirira mayinga abiri ninkivaho nuko gaba umugore azomenya ubwenge uzomfasha kugeza wenda nk'umwana amezi 6 uje nk'umwaka nuko nabonye n'abamaze kunanirwa maze kunanirwa none se waje nagotomera utagikura karenga aha ngaha ngo asohoke igipangu ni nk'umugisha muke noneho nagotomera akazu yebayeba umwana wa mama akaruha akazaza akicara inyuma y'umuryango ari kwinda nuko none ndore yaricaye mu nzu ya masanga ntakimenya inyuma ye sigategereza nabwira kwiduka nkumva noruka ndetse bazaguhenda ubamenye ubwenge nawe mva narabumenye mva nabushishe uzagira ubwenge ariko nabushishe twageze mu mushasha nabushishe turi mu kubyara buri munsi nabushishe reka nzare nanjye nabanje ndahagarara reka nawe abageze mu mushasha rutebuka uwamera ubwanwa niwe agiye gukurikiza twageze mu mushasha tubwire ngo bya bindi nibyo iwacu nyakinshi asaguma guhera ese azagufasha kera sinatangiye kumufasha nawe imbavu zimaze kuruha no kuryama azaza kugufasha ngo azagufashe sirenduha nkaryama iruhande rumwe rukaruha ngahindukira urundi rukaruha kaguma gusa nkaruha ariko ga n'umuntu wese iyo ari hafi gupfukamaga niko uzubuye oya icyo cyari kizanye cyane narinje kubaza amakuru ya bebe shaho uko nyine natekereje ewe mama iki nabushye umwana wa mama mataka yurakakunda yo kwama gucamo kabiri mayina yararitateje bundi araritaka twari tumuciyemo kane ni ikintu kibise ko ari ikintu cyiza cyo kukuzanira amafaranga n'amahuzu y'umwana nabushishe ese waguze imyambaro imyambaro y'umwana yari ihari ese yaramwe ngo yarifashije ngo azoja kugura imyambaro tegereje akazoyiza imyambaro twarayiguze naguze amapampasi y'abana byose bibika iwanjye kandi niwe utumye mbivuga sinari mfite kubivuga aho azarabiriza abandi bazabakora ariko nabushi hariyo n'agasoni ko ku maso noneho nyagotomera nije inshuti yiwe ya hafi kandi nyagotomera afite inshuti nabushi n'ukuntu reka nkubwire kandi ino ndazwi reka nkubwire azwi ku mirimo myiza se yo kuyebayeba noneho reka nkubwire nawe mfite inshuti urusarire naminembwe ejo bundi bakoreye baby shower akabyara amazi mugabo wa naminembwe yumve ngo mayina nawe ko baramukorera baby shower ari inshuti za nyaminembwe none se nyaminembwe ko ari umukobwa wanje umukobwa we n'umwana wanjye n'umwana wawe n'umwana wawe uriya n'umwana wawe uriya ni imfura yawe buri wese ariko afite umugabo we umva nkubwire mfite musaza wa mayina na wa mama we wagiye hehe akagira nyakinca niwe naje tugende inama nageze wansanga kera ngo waje iyo nama nabushishi sinoyishigikira umwana wa mama yaranze ejo bundi wabonye uriya mwana w'umukobwa ukuntu bagiye muri baby shower bwacu umwana bakamujyana irangata ese muri mukubwira ngo abantu bose oya amazi yo kunywa nzanira amazi ndayazana nzanira amazi kabaho utazontuma noneho ntabwo kubwira urabizi ko rero inshuti ejo bundi barekuvumbura bareke kukuvumbura tuzi ko nyine nigirishije kurusha gusa akondo kamurusha kamutuma kaguma gusa kamutuma kamubwira ngo uyu munsi nanzanira umwembe nagenda azana umuneke nawe akabasa kagafata kwari ukumurusha gusa uzomurushe bombi na ntabwo tumira inda kane cyangwa iya gatanu kuragira ngo noba nkicyarara gute noba nkicyarara cyangwa se ukananirwa gucisha agakubuzo hano kandi iyo baby shower tuzoyikora kandi ndakomeza ndembe yewe asande aya mazi se tazaguca umuhogo aya yereka yanywa. Nabushye ntiyarakinywa amazi kandi gakurya amazi ku mugore gukuriwe ni ingenzi. Noneho ibyo za baby shower amazi gazanabiya zamera nk'imiti. None wari amata yogati umwana wa mama ntiwayimutumye akayizana akayimena ngo ukeneye ngo kumwera ngo mu gikopo. Oya n'ubundi bakiguha ashaka uyu munsi ashaka yogati. Oya yo bakimuha gikanje. No oya umwana amaze gukura azaza mu izo za yogati kugira azaza umwana azozinywa azoza mwonsa aramubyara. Ese wagiye ukazana iyo yogati? Iyo baby shower nje niyo yari. None ngo baby shower gute nabushishiwe? Ni twebwe nshuti ziwe. Ni twe bantu be ba hafi. None tumukorere baby shower tumuzamuhereza imyambaro y'umwana, amabase, pampasi, orosha umutima. Nabushi. Orosha. Tuzi ko ariyo turatugenda inama ngaha ngo twishongereze nti wogenda ugakora iyo gurupu wamara kuyikora ukababwira atari koga kubera imyaka mukecuru afite nti turaba kuja kwishongereza hariya ngo kamera idufotore dukoranye udufaranga duheze nagotomera niyo baby shower. Nahazeregwa amanitse ndahangaha n'inkuru numubaza wa mugabo kwa Naminembwe abana biriwe bapostinga nyirabukwe yewe bamumanitse kuri mutanda. N'ukuntu nyagotomera azwi tuzareke kumukorera izo. Ese azwi kuki yakoze iki? Niko nyakinca. Noneho njye nari ntonye ngo tuzogende tumuze nubwo mufite ivyo bintu mufite amafaranga yego mutaka yuru yariteguye nyine uwo mwana wiwe nawe nyine waramufashije ariko izo byacu natwe bizakora. Tuzozana amabase, tuzane pampasi, tuzane uwo mwambaro, tuzane n'amasabune. Noneho gamayi ikintu kimwe nuko nabushishi aragenda muri iyo ngurupe nibari ngurupe nkore gurupe abwira abo bagore nta kunyifotoreza. Aya ndabizi nico banga dore ikintu twanze namwe ariko nabushishi hanyuma ya satani igira abapolisi ikagira n'inkoni nabagiriye umuntu azavi wiwe ntuzi ko yakoze mu mase, ntuzi aho yakoze, ntuzi ko bandi bagakora mu kanwa k'inzoka ngo araje. Ese kiriya kiganza bari mu gushira kunda ni ikinyabaki? Nuko nuga ngo ni style. Style yiki no gusonesha, no gusonesha. Oya ye no kwifotoza. No kwifotoza. Noneho nabushi ibyo uvuze ndabyumvishije ariko njewe igitekerezo cyanje ni kimwe. Niba iyo baby shower izoba ikaba ikintu ngusabye ndagira umuntu uzifotoreza kuri mayina kuko mu by'umwana wa mama yanze nibyo. Oya twe turagenda dukoranye ayo mafaranga yacu nizo tuzogura n'iyo myambaro mubigure muze mugure ibyo bijumba babiterere mu mavuta mubirye munywe n'iyo fanta mushireho na kirida aho ngaho mugume munyuze mu menyo nuko nimumara mutahe tureke kwifotoza mureke oya n'abazifotoza bazifotoza ariko ntibagakore kunda y'umwana wa mama. Naje nifotoza. Oya naje nzifotoza nawe akazifotoza wenyine jenyine. Oya ndumvishije kandi ganyabona natwe turi inshuti ze titwareka kumukorera ikirori. Jewe ikintu cyo bafasha basaba bongere basaba nyabona tafazari uzihagarareho wihagarareho kandi wifate wikomeze. Nyabona musaza wamena ntazobimenya. Oya ye ntazobimenya aragenda amenye ko amubwira akamba yo kwama gukuramo umwuka ndaritse uyu mwana hasi nyabona. Noneho nabushi njewe nanshega ndemeye nkoze amakosa ariko ikintu nzokora nzoreba ukuntu umwana wa mama yirirwa iwanje kundamutse ntagere hano kuko ga nanje sinzoza nije guzirwana n'umwana wa mama wanje nzomubwira ko mwana Espoir wiwanje hategura ubukwe mubwire ngo aze tuvugane namara gushika nama mbabizi bizi nimara twicarane kugeza mutashe nimutaha munandikira ka message mubwire ngo mwatashe ariko abasanze muno yo kwama batwikana n'amayina mwese nuko tuzobikora kwama twikinziga kwama twikinziga nawe ugenda uceceke jewe. Ikintu cy'amafuti niko gahinda no ivuga se aya jewe ruriya rubuga ndarukora hasigaye ni mwebwe ni wowe na musaza wawe. Aya noneho ubwo mwemeje kuzonkorera baby shower ntimuzotumirega namwe abantu benshi ayashi kugira ngo ibijumba gatuzoshira amavuta tuzosigare gatubire. Dore amavuta yarahenze. Amavuta yarahenze. Amavuta yarahenze nawe. Nyafite ibere. Ndagenda ndebe nk'abantu nk'ababiri gusa. Nije n'undi umwe. Amavuta karacu wambaye. Oyo shiremo nk'abane. Utambaye ntahaya. N'aya mafoto bazogaragara neza. Oya tuzokoranya amafaranga ntishaka ari nje uzoyazana. Ese ukunda ibintu byazamutse hari nayo bazobona. Oya bazobona. Ibintu byarazamutse ngo bigere kuri capati biba finale. N'amavuta. Ibintu byose byazamutse ariko capati yakoze yabaye finale. Capati isigaye 20. Mirongo yombi. N'amavuta. 20 y'abanyakenya 20. 20 ni faranga. N'amavuta gapanze. N'amavuta gapanze. Oya Nyakinshasa arakoze kutwumvira. Tukazakorera nyagutomera. Baby ndagiye musone. Ndagiye musone. Nuzaza uje agakuvuga uzaza wibuka ko. Ayiwe ukuntu yabyanze. Wa munsi Mayina yari yasaze ngo umwana ngo akeneye kumva amajwi y'inyoni. Amaze ari mukoreza yo mu ndego. Twari tumuciyemo kabisa. Yarantaye mu kigugu neza neza. Oya nawe ugenda usona ako kanwa kawe ndorubwira menshi ga nawe uje kurita hasi ukabusamburiye iwanyu. Oya. Oya. Oya no nabishi. Ndacha zovuga. Nawe ugende ga. Agire vuba. Ugire vuba. Kuko iminsi mike. Ugende ugire vuba. Kuregera ngo aracafite amahinga 3. Ejo uje ukumva ngo kera dore. Wapfukamye. Kwama umva umwana ukazutangirwa n'amajwi y'umwana hari. Oya nje ndagenda bikora vuba ha. Je bakazuja mu murima nagiye muri ngiye gukura ibijumba. Namaninukana naminemo. Si kwa kundi wagiye gutema igishito. Wamugenda hanyuma ya dayimoni yamutereye hano mu mushasha. Mayina wakaza wikoza mu nkwi aho kwinuka niko akinuka n'umwana. Amaninuka n'umwana mpaye ahari akavuga ati yebwa nageze uga ndabyara. Nashika yashitse gushya yavuye mu nzu munsi abyara mwana Rutebuka. Yavuye mu nzu mpambona asa n'uwashikaniye. Ngo mare ndamubwira ntugiye ati hari udukwi nasuza hepfo ndaje. Ngo ashike gutya mu gisambu yamapfukama. Yavuye mu nzu yashikaniwe. Yamapfukama. Haramuri banga. Mayina we. Noneho nabishi reka ngende. Aya genda cyari kumuvugisha. Reka ngende. Noneho Mayina wakoze. Wakoze kuza. Oya yenzogaruka. Urabizi ko ndagiye utarapfukama se nzoreka nzozangumane ugenda ariko wamugenda ugasona bikeneye gukora udusare dukeneye nuko ugasona se wamugira gutya muzazuhura na musaza wawe uzaze wamugasona kumbwire gutya ndore we na musaza wawe tafazari nyabuna wihagarariye aya nihagaze aha dufashe risk noneho ngo wa mutwa baramubwiye ngo baramubwiye ngo nibaza kunyaga inka aho wihagarare. Oya nawe wihagarare. Wihagarare ntibajana inka. Uzama wihagarara. Noneho ngo bamare gushika umutwa yamagira atya. Arenze ukuguru ku kandi inka barazishoreye barazijana. Sebujagaraje yewe bimeze gute ko ntanka mbaye mbona kandi wagerekeranyije amaguru. Ati siwe wambwiye ngo nihagarareho. Mutibatware bazijana. Oya noneho we ntuzo. Noneho njewe ikintu nzokora ndagenga so muzomenye uko mubikora kandi apana ryarondogora ry'abakobwa biki gihe ngo mugende ariko turakwihanangirira wowe kagira noneho nabonaga amafoto noneho uzomenye uko tumubwira nabona amafoto azinjira mu nzu ngire ndi aho azaza kubaza ati mwene ma bimeze gute amakuru y'uwanyu ariko urabitoye ndakwemera. Oya reka ngende dore nije uhagarikira ngagenda naje ndaje wacu ese dumu ayaye nyabuna uracyabasha. Nyabuna nivyo twa nyabuna nyakinshasa kuvugaga birancikaga nzobivuga nuko kwibutsa.